Na hawa ni hongeze. Buda ni hese. Na hanu. Na hanu. Ichona babuza kusa. Ichona babuza hanga hongeza. Mbujisha bagabona bagore n'abakobwa mwese. Gufata ibihumbi bitanu. Ukabigira itiki kujyana gusengera ahantu nkaha. Mu rugo ntacyo kurya gihari. Ubwo n'ubwenge buke. Ni muyahahishe usengere hagati y'inzu n'iyindi iwanyu. Ndimo akora ibintu by'ubwenge buke rwose ndabasabye. Harimo gufata moto ikuvana ikabwayi hasi kujyana akanyarira. Reka ndabaze nangireka. Ngese simba amazi. Harimo akantu k'akagare kakanyonzi kakuvana ku gaseke kakujyana ku mazi. Ayo mafaranga arazira iki? Uziko ushatse iwawe inyuma y'inzu hafi ya robine wahagira ubutayu kandi udateze iwawe inyuma y'inzu hafi ya robine. Rero hari igihe mujyana ibintu imbere y'Imana mukabishyiramo n'ibintu by'ibikabyo by'iterabwoba ngo mana umukobwa wawe ndaje ngo ndaje kandi ihuta aragide sininda hano umwami ni umunsi umwe ndi bumara ariko ntahe bitunganye nawe urabizi ko nutabikora umurimo wawe uragawa birihutirwa data wa twese byihutirwa ikize harya wa masengesho yawe yo kwiyiriza ubusa uyita ko yatangiye gihe kiharya usko ngende bagasanga kwiyiriza ubusa kwanyu kugiye kuzahinduka umugenzo ngo nabiraranye maye ngo byatangiranye na saa sita nijoro maye ngo bya tukirenga minuwe nari nyinjiyemo ngo rero ntunyitse imibare ubwo ndabara kugira saa sita nanone z'ijoro nibwo rwose 24 mbe nyarangije mbega imibare amasengesho yihutirwa ameze nk'isesemi nta muntu ugirira isesemi igitarama ngo rukenye bugugu ibintu biraguteye kandi birakuzonze bikubijije icyuya bikugezeho saa tanu ugatangira ngo mba nsenze ngo none nayishe wayishe se yari ariho yari yatangiye ubundi wisha yahe ayo uvuga wisha ni ayahe hera kuri iyo saa tanu biziye hera kuri iyo saa tanu hera kuri iyo saa tatu hera aho ngaho biziye ataka ndayere mu gihe cyose ugana n'umuntu ari umugore wawe amategeko iyo dialogue avuga ko yicara hariya ukicara hano hagati yanyu hakamwe uruntu rw'urumeza rurerure kandi runini utasimbuka kuko ndakuzi warwurira ndabazi tanusha ko aho gukora uzahakwe uzahakwe ndavuga kuhakwa gukwa nushaka ahantu ukora nk'ahari uzakwe ako mu gihe utarakwa icara hari wumirwe wayure hariho amagambo Pahuru yagiye yandika Pastor Edward muri menshi yanditse ndavuga mu ryo yavuze ngo mugende uko bikwiriye ibisonga byera intore zera z'Imana ngo kugira ngo nyuma ntazagaragara ko nirukiye ubusa ngo cyangwa nkaba naruhiye ubundi nishaka kwikuza cyane kandi kindi muzige kuba mu buzima bwose mwitoze kuba mu buzima bwose Pawulo aragira ati nzi kugira bike nzi no kugira ibisaga nzi gusonza nzi no guhaga nzi gucishwa bugufi nzi no kubahwa amina aravuga ngo nshobozwa byose na Kristo mu imbaraga
nta mpamvu yo kuvunana. Nshimye Imana ni ukuri itumye mbabona mukaba murimo guhamagarwa ngo muyikorere. Ubwo guhamagarwa kwawe niko kuba urufunguzo rwanjye. Ijambo mwumvise Dawidi akunda kubwira Sawuli, yahakanye inshuro eshatu zose ko adashobora kuramburira amaboko kuwo Uwiteka yimikishije iki amavuta. Biriya jambo rivuga ngo I can't, sinshobora kurambura amaboko ku muntu Uwiteka yimikishije amavuta, burya ngo yarimo ashaka kumubwira amvredire, yarimo ashaka kumubwira ngo yego niba twubashya amavuta yawe warageze ku ngoma, gerageza wubahe n'amavuta y'abandi batari bageraho bagera. Murabyumvise mwe ba ngo ngwiki nenyine ubwanyu ngaho se ayabandi atari yageraho abageze, wowe yawe yakugejeje ku ntebe. Turayubashye rero, ariko nabagerageza wubahe amavuta ari mu bantu hariya atari yamenyekana ataragera hageze abantu. Buriya rero yemwe bana, hariho umugani baca yego ngo ibihembe by'inyana nta uzamenya aho bizatega bigana. Ni bande babaye mu nka mwewe abaziragiye agatwe k'inyana ivuka ntiwavuga ngo nagakungu ngo kazamera mu minsi mike nibwo bimenya kuzagira amahembe, ariko agatwe kayo ntumenya ngo ni kamera kazatega gute. Hari icyo twita ubukomane, ubukomane ni ugutega gutya. Hari icyo twita guhotora yego, n'izindi ntego ntababwiye njye nabaye mu nka ndaratunze. Uko amahembe y'inyana utazamenya uko azatega, niko ntashobora kwihandagaza ngo umenye umushumba w'itorero wicaye muri mwebwe uyu munsi. Sinshobora, nabivana he? Kereka mbibwiwe cyangwa abihabwa, mbawe kubimenya nako kandi nshobora kubisuzugura nkurikije ahantu uyu munsi. Ariko nkwiye kubaha amavuta ari muri mwe, kuko ntazi mu gihe kiri imbere icyo amavuta azakugira cyo. Kandi mu mpano icyenda zanditse hano mu Bakorinto, impano zingahe? Icyenda zanditse mu Bakorinto 12. Njyewe nshobora kugira imwe nkagira ebyiri, ntakabya nkagira eshatu, ariko hepfo aha ngaha mu iteraniro niho zirunze. Bangomba rero kuhubaha aho hantu ipanga. Mwama bamfashije cyane kandi bampera umugisha. Turaganira ijambo ryitwa gusenga, kuko hano ubutumire mfite bwanyerekaga iminsi 21 y'amasengesho. Siyo? Tugiye kuganira ku ijambo ryitwa gusenga. Mazina mwayumvise muranayazi, ntabwo nongera kubibwira ukundi. Uzashaka kugira ibindi amenya birenze ibyo ngibyo azansure. Ubundi ijambo gusenga, haleluya, twatangiye muhuguke. Ijambo gusenga, murahari neza? Murahari? Muriteguye neza ko tugana ijambo ry'Imana? Nkuko muzi ko habaho ibyo bita mu Gifaransa terme. Buriya terme, hariho terme bita terme medical, imvugo za kiganga zo kwa muganga. Izo zikoreshwa n'abaganga no kwandika buryo barazikoresha. Niyo mpamvu ibintu by'umuganga biva Kacyiru wabijyana i Kanombe bigasomeka, bakwandika ibindi wabijyana i Kibagabaga nabyo bakabimenya. Kandi atiriwe amuhamagara ati sobanura ibintu wanditse aha ngaha. Bafite uko bandikirana, bafite amaterime yabo bavugana.
Niyo mpamvu iyo uvanye ordonance kwa muganga wijyanye muri farumasi adasomesha anapashwa kugundua il doit découvrir cette écriture agomba gusoma iyo nyandiko yanze akunze ni imyandikire na terme hakaba terme bita terme technique terme technique nizira mujya mubona mu bantu biza mashimi mu bintu bya shimi muzarebe abantu biza iby'umuriro bagira ikintu babyandika sibyo ra kilowatt watt ibintu ngiye ngibyo ngasanga bize shimi ndabo bafite ibintu bandika muzarebe yo bandika ibintu by'imvange ko bavanze imiti no kubavanze ibintu byose nuko iby'igicu n'ukuntu imvura iri bumere n'ibicu bibyari imvura n'ibindi terme technique nazo zikabaho ntimubize ibyo ngibyo nabyo yego ehe burano no shono gusanga arimo na terme militaire none na terme zikorekwa n'iki n'igisirikare runaka handi wacu gasaba ufite ikintu bandika cyangwa bavugana donc ijambo terme bisobanuye imvugo y'abantu ituma bumvikana bakamenyana mwari muzi kwiterme yitwa gusenga murimo mumaze mwiyo minsi cyangwa uzamaramo n'indi myinshi ntazi iyi ngiye ari terme iri hejuru y'izo zose ikora hagati y'ijuru n'isi gusa terme imvugo yitwa gusenga c'est une langage ni terme qu'on utilise entre la terre et ciel hagati y'ijunisi niyikora gusa tuyikoresha ku mana hagati y'imana n'abantu nta muntu ujya gusura directeur runaka ngo abe agiye gusenga rikada gusenga haleluya ni jambo rikorekwa gusa ku muntu uri hagati ye n'Imana. Usenga kera mubyiga mu gatulika n'ahandi mwize iyo definition ubwo busobanuro baratubwiraga ngo usenga ni ukuganira n'Imana full stop. Nta bundi busobanuro hirya yabwo nta bundi wabona gusenga sinyifi bisobanura iki kuganira n'Imana. Yuganira na en autorité runaka ntabwo ubusenga meza mi uganira na directeur wa immigration ntabwo urimo gusenga uganira na ambassadeur runaka ngo mudiringe kuri visa ntabwo urimo gusenga gusenga se unique n'umwihariko haleluya ijambo rikora gusa hagati y'umuntu urimo kuvugana ma haleluya Alléluia. Imani shimwe. Conversation entre moi et mon Dieu. Ndasenga. Hari kintu cyantangaje rero. Mwari muzi ko hagati y'abantu n'ibigirwa mana batagita gusenga. Hagati y'ibintu n'abantu n'ibigirwa mana iyo batabyise guterekera babyita kubandwa. Iyo tugize kubandwa babyita kuraguza. Iyo tugize kuraguza babyita kuragura. Naho ntabwo bakoresha gusenga. Nubwo mujya mwumva ngo basenga ibigirwamana kujyayo ntibabyita ko bagiye gusenga. Iri jambo rero Imana iraryihariye natwe. Mwami nashimwe cyane. Mfashe ingingo ya kabiri. Gusenga ubwo kuwahe kuganira rero ikiganiro cyose aho kiva kikagera ikiganiro cyose kuva cyabaho gifite ibintu gisaba icyo twita kubonana rencontre kubonana iyo ari umugabo mwiza akakubera imfura yego icyambera gukorera ashaka uburyo atereka abantu yuko mwamenyanye mbe mbibabujije hakiri kare ntukarate kuziranye n'umuntu mwamenyanye wenyine ngo birata ahantu mwahuriye ni bibi ni nayo mpamvu mwabonye Mordekayi yabuze Esteri kuvuga icyo bapfana
Ose barabyumvise. Ah. Mwagira ngo Mordekai kubuza Esteri kuzavuga icyo bapfana yarabitewe n'iki? Duko yuvuze icyo upfana n'umuntu ukavuga ko muziranye ari we wenyine. Yutwishize mu kaga uwiteye ibibazo. Byiza cyane nimubonane nk'abandi mwe no guhoberana nk'abantu bamenyanye wemere nyine mukwene mu kiganza gutya yego ubwo nibishoboka aguhaga papuro kanso nimero za telefone ze ukazingira ahantu gutya mwiko tukiranga wigendere hari masezera abantu gutya basezeraho wese bose wumva akubwiye ngo uzaze ku biro kuri reception sekretari wanjye umubwire ko ari ngiye ushaka kuwa gatatu mu masaha ine nzaba ndaho ako kandi keza uziburiya umugabo nkuri yikubwiye gutyo abahaya agaciro cyane kubona na kwanyu kuruta gukubitana ikitsiburira mwirukanka yaje muri gahunda za leta zamuzenye firi iwanyu uzi umuntu ugwa audience mu biro byariko nuvuga ko yemeye no kuza gutega amatwi akakumva haleluya ikiro nicyo bita kubonana kubonana hari gira atinyuka kuko ati iyo ukomeje guhatiriza muhatirize uhatirize umukurikira umwirukanyeho mufate ku ipano none ku ikoti uti ntunshike nakubwiye ntunshike kandi abantu bose baraho ngaho hari gira guhindukira kuko ati no uyu munsi twahuye ntago tubaje tugahura ihita mpita kandi ba hose ibera hose icyarimwe none se kwibera ahantu hose icyarimwe ko ari omnipresent kwiba hose kuki na ishaka yuko tubonana amen amen haleluya nuko nayo ibishaka guha gaciro ikiganiro muzagirana mukaye ndabereka abantu bagiye ku gusenga bagiye kuganira nayo bayisabye igihe nayo irakibemerera Imana ishimwe haleluya kubonana ngeze ku nyungu gatatu kubonana ku rugutatu kubonana kose gufite uburyo bungahe butatu sihani wacu mu Rwanda gusa no mu mahanga yose n'ahandi hose hari ukubonana bita rendezvous hakaba no kubonana bita audience hakaba no kubonana bita urgence mu buryo butatu igiye kubonana n'umuntu ari we wagutumyeho yego ubugiye muri rendezvous ugiye kubonana n'umuntu wasabye ikaze ubugiye muki muri audience icyo mujye mubimenya bene data hanyuma hakabigiye ugiye kureba umuntu rero ataragutumyeho nawe utaramuteguje ahubwo uhuye nibyi très bien urgence mu isi yose mu mabiro yose nasanze yemewe kandi irakoreshwa Imana ishim nta hantu urgence dakora kandi kizayikubwira umuntu yifite agira cyahita kingura ufite urgence akomanga yinjira mwaba muri mu nama akomanga yinjira twibukiranye ko ubundi mategeko y'amabiro no kwa muganga niba uri muri biro wikinga niba uri muri biro hamwe n'umuntu wikinga njye nabyize muri dialogue pastorale wakiri umuntu muri biro kingura amadirishya yose n'amarido na kabiri umuryango wose milango wazi noneho iyo ari igitsina gore noneho ku mugabo byo n'ibindi fungura da ntawamenya aho ibyago bitera biturutse noneho rero aho hantu ukoma ugahita winjira
ntago bagusubiza mu mategeko ya urgence bahita bakubaza icyo ubaye ngahita ukivuga uzi ko iyo ukivuze ugitangira kuvuga umuntu uri muri urgence bamumenya akaba yabwira uwo bari kumwe hoti ihangane gatoya numva uyu muntu biragaragara ko afite emergency afite byihutirwa imana ishimwe rero ubwo buryo uko ari butatu nabwo imana irabugira muri bibiri ahangaha hari abantu bagiye bari muri urgence hari abagiye bari muri rendezvous hari n'abagiye bagiye muri audience barahari benshi ndaje mbabereke sibyo usome ijambo ry'imana mu gitabo cy'itangiriro igice cya 24 itangiriro 24 reka nsome mpereye ku murongo wa 10 ngere ku wa 21 dusome uwo mugaragu ajyana ingamiya 10 zo mu ngamiya za shebuja agenda afite ibyiza bya shebuja by'uburyo bwose arahaguruka ajya muri Mesopotamiya agera mu mudugudu w'Abanahori apfukamisha izo ngamiya ku iriba riri inyuma y'uwo mudugudu hari nimugoroba igihe abagore basohokera kuvoma arasenga tuwiteka mana ya databuja Aburahamu ndakwinginze umihirwe uyu munsi ugirire neza databuja Aburahamu dore mpagaze ku isoko abakobwa babo mu mudugudu basohotse kuvoma bibe bitya umukobwa ndi bubwire ndakwinginze cisha bugufi ikibindi cyawe mweho akansuza ati nkwaho nduhira n'ingamiya zawe abari watoranirira isa ku mugaragu wawe ibyo nibyo bizamenyesha yuko ugiriye databuja neza nuko agisenga atyo Rebeka arasohoka wabyawe na Betuweli mwene Miruka mukanahuri mwene se wa Aburahamu ashyize ikibindi ku rutugu uwo mukobwa yari umunyagikundiro cyinshi kandi yari umwari nta mugabo ugeze kuryamana nawe aramanuka ajya ku isoko aravoma arazamuka uwo mugaragu arirukanka aramusanganira aramubwira ati ndakwinginze mpuutuzi mu kibindi cyawe nyweho aramusubiza ati databuja nkwaho atenga matera vuba ikibindi cye arayamuha aranywa amaze kuyamuha aramubwira ati nduhira n'ingamiya zawe ziguke ayasuka vuba mu kibumbiro arirukanka yongera kujya ku iriba kudahira adahirira ingamiya ze zose uwo mugabo amwitegereza acecetse kugira ngo amenye yuko Uwiteka yahaye urugendo rw'amahirwe cyangwa ataru yahaye amen mubona mukimurebe hano kiragiye cyari gihe kibi kigoye muri Israheli nagiyeyo kenshi nagari rimwe usibye ubu ngubu nabo batangiye kugera nyine anye ngo batangiye oya bateye imbere ariko muri iki gihe cy'itangiriro mwibuke ko hanga hari mu itangiriro mu bitabo bitanu bya Mose bari bakibika amazi mu bitare muve ku matelefone mugerageze kireko nabara ka message kagufi mwohereze bari bakibasha bakibika amazi mu bitare bikorogoshoye yego ibitare bikorogoshoye gukorogoshora igitare ukagikorogoshora avec tendance ko uri bugira aho uzajya ubika iki amazi umbe gukorogosha igitare ntikimanyuke cyose ku buryo mw'imbere muri cyo hambere nka sterling bamara kugikorogoshora rero bakajya gute bakagipfukisha umufuniko uwo mufuniko kandi nawo akaba ari ibuye riconze mu buryo bw'umufuniko bakaba ari yopfundikiza iki y'amazi yabo nk'uko iyi nkangara ipfundikiye ayo mazi babikaga batyo bayabonaga mu gihe cy'imvura bakayabika iyo mpamvu iryo jambo muri Yesaya rizamo yego ngo n'ibitare byanyu mubitse ngo ni ibitare bitabasha kubika iki amazi igitare rero ntabwo kinywa amazi kuko ntabwo ari itaka uyabitsemo nuko nyine niko uzayo nayabona ikibazo cyaje kuhaba ni ikihe rero abakobwa bajya kuvoma kuri ibyo bitare reka turyite kuri iryo riba ryabo gupfundura bikabananira yewe abako abadamu mwese muri hano muremera ko nta mbaraga mugira murabyemera aha ndabazi noneho se murabyemera
muremera ko nta mbaraga mugira. Donc sukuva ko muhagurutswa suva ko mujyanwa hanze ariko nta mbaraga mugira ngiza abagabo. Cyinshi Imana yarakibimye kandi abiyishimira. Ndabiyishimira mu cyukuri. Ububasha yabahaye hajye muri niho n'imbaraga ntago twari kubakira aho. Noneho abakobwa bajya kuvoma, umukobwa yajya kuvoma, urumva twibukiranye ko ayo mazi n'aya famiye, ntagara y'umurenge, saya kagari, sinayisibo. Ayo mazi n'ayiki? N'ayande? N'ay'umuryango. Kwa zigira inshuti babaga bafite yabo, kwa edoro bafite yabo, yego. Noneho rero waba wagiyeyo nkakunyuraho njya kuvoma nanjye iwacu ariko igitare cyakunaniye kugikuraho ukanye nginga rero ngo ngire nte ngupfundurire kandi wahiriwe rwose wahageze mu rukerera bibaye ugasuruko sayine umuntu akagusubiza ati ndagupfundura yego ndayagupfundurira ariko sinkorera akabuza ntabwo ndindira karame urambimba se ndaguhemba iki ntumbaze byinshi niba utazi icyo mpemba yihorere ubwo niba uri umukobwa uzi ubwenge niba uri ubwenge simbizi wamenye icyo ahembesha icyo ari cyo maze abakobwa barahangirikira we yamaraga kuvanaho uhita umuhemba aho ngaho hafi aho ngaho hafi aho ntabwo uri kubigusha gushakishakira naho hafi aho abakobwa barahangirikira cyane kugeza ubwo imiryango yakoze amanama ireba uko yakemura icyo kibazo kuko abakobwa benshi bamaze kuhangirikira bibutse ko mu Bisiraheli gutakaza ikintu bita ubwari cyangwa ubusugi cyari kizira mu Bisiraheli mwabyumvise muzabisoma mu Samweli wa 14 umunsi amunona kinda Tamari inama ziraterana ko turimo gupfusha abakobwa buri munsi kuko kuri kwangirika dukurikije umva imyanzuro yavuye muri iyo nama imyanzuro yabaye icya mbere gushyiraho isaha y'abakobwa yihariye yo kuvoma n'iy'abahungu yihariye yo kuvoma uwo ni umwanzuro wa mbere umwanzuro wa kabiri kubera abakobwa bangiritse dufashe ibyemezo ko tuzima amazi umuntu wese w'umuhungu n'umugabo nubwo ururimi rwaba rwamwumiyemo yenda gupfa umwanzuro wa kabiri none Eliyazari umugaragu wo kwa Aburahamu amutumye Aburahamu amutumye kujya kurambagiza umugeni muri Mezopotamiya yego kandi amubwiye yuko azazana umugeni uvuye mu bushake bw'Imana kandi uvuye mu bwoko bwabo bibutse ko Eliyazari kwa Aburahamu ni umugaragu w'umwana ntazi nabo bagira n'isano kandi yabanje kumuhamagara ashyira ikiganza munsi y'ikibero gutya ararahira muzabisomuza bisangamo hariya yarahiriye aho Aburahamu aryamye ashyize ikiganza munsi y'ikibero cye rahirira ahangaha yuko uzagenda wewe n'ubushake bw'ima ugashaka umugeni uvuye mu bwoko bwacu ararahira yamaze kugenda rero yibaza ukuntu atazi inzira ataza hari bushakire si uwo mugeni ndamuvana hehe nibwo yapfukamishije ingamiya mwabyumvise hariya nawagira ati arapfukama arasenga ikimenyetso yasabye Imana mwacyumvise ntimwacyumvise umukobwa nibugire ngo nampe amazi cyo ni ikimenyetso cya mbere kuyasaba kwemera kuyampa ubwabyo ni ikimenyetso icya kabiri noneho kuyampa atenga amatiki ibindi gutya duha kansomesha ntunamyemo nyumvira nawe abanyamasengesho bagira barirata ngo sinuname yewe watenga amatiriki ibindi ansomeshe ryasomesha ryanyu rya hano mu rusengero rya ntumuri kure ansomeshe icya gatatu namara kunsomesha ubwe wenyine yibwiriza ntabivuze avuge ngo nduhira n'ingamiya zawe zimwe ziye gutya kandi ingamiya zinywa yo mu nda nayo mwifupfu mwari mubizi ingamiya irimo kunywa irabanzi kuzuza reservoir mwipfu hano igashyira yo mu ikanwa yo mu nda nyuma none
irisengesho abanyamasengesho muri hano muzi imyanzuro yafatiwe mu nama z'ubushize z'imiryango murumva ryoroshye iroroshye mana ishimwe gusenga k'umukiranutsi haleluya gukora ibintu murongo 15 wavuze ngo agisenga atyo haleluya aho kandi mu gifaransa kera nk'ikiga aho ngiherukira ariko ni kera ni nk'irindwi na kane cyangwa gatandatu bakitaga participe present niko bakitaga kera karavuga ngo ayant prier agisenga atyo agisaba atyo ako kanya haleluya iyo jambo ngo agisenga atyo bivuze ko byakozwe ubwo arimo asenga ntibyasabye amasaha ntibyasabye umunsi agisenga atyo Rebeka mwene Betuweli wo kwa Nahori mwene Miruka se wabo wa Aburahamu abaturiki binati ngiye kuvoma ibaze vraiment ngo ngiye kuvoma niba mwakurikiye haranditse ngo asenga atyo ngo yaravuze ngo uwiteka ngo dore ubu n'isaha abakobwa bagiriyeho kuvoma bivuga ngo iri saha mbi cyane ku bagabo adashobora kubona n'uwamuhaye kuramira agatima ndo numva ukuntu asabye vrema uwo nsaba amazi akemera kuyampa agatenga amatira akangusha mpagaze akuhira n'ingamiya ze mbega imisengesho ikomeye we nuko ngo Rebeka arahagira aravuma aterura nk'utashye ahura nawe amusaba amazi cya mbere arayamwemereye ngo naribwije ayimuhaye kwa kundi nibyerega nta muntu ureshya nkanjye wo gucurama mu kibindi nuko uriko imana maze ashyira aha ngaho urumva arimo arabigenzura mwuka arimo kubigenzura ngo bucece ko twabibonye ngo amaze kunywa ashize inyota ngo ahita ajya kuyosuka mu kibumbiro ngo asubira ajya kudahira n'andi arazuhira ngo zireguka bibiliya yatubwiye ngo Eliyezeri haleluya ngo abyitegereza acecetse arimo avuga ati ndebe ku rugendo rwanjye imana yaruhaye amahirwe cyangwa itaruyahaye abanyamasengesho bo muri 2023 mufite amakosa yo kutabyitegereza mucecetse mfite amakosa cyane mwebwe mbabwira ukuntu mukosa uramusaba amazi yagira ngo arayaguhaye natangira ngo tu ngo nagite ngo nayini ngo gloria ngo thank you lord ngo iki ni ikimenyetso cya mbere mwami yesu kristo gahita ujya mu rusengero kandi kugasaba gushima urashima se hari hari iki ushimye habaye ikima itonde uko ari bitatu byose ubanze ibuve imuzi bitatu byose ubive imuzi haleluya itonde bitatu byose birangire mujye mwenya kwitegereza ibintu mucecetse mezami ukunda kwirukanka cyane rwose ntabwo umunsi ko iyo mpamvu mbabwiye ariyo yabujije Hana ku gishiro akimara kubyara dorera dore nawe ndebera kweri mwari mubizi ukwezi kwakurikiye uko Hana yabyayemo mukeba yongeye kumucaho nk'ibisanzwe yega amagambo yari agabanutse yarashize ivuga ariko amunyuraho ngo bajye hehe kuri paruwasi shiro ariko Hana yaramubwiye ngo oya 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 itonde itonde ntabwo igihe kiragira cyo kujya itonde itonde mbanze ncutse haleluya reka nkusabe mushiki wanjye mwene data itonde ucutse itonde ucutse gusa uragira na Samuel ataracuka uramusigayo kandi ko wamwemeye kumusigayo uramusigaye ataracuka se ararara imbere y'Imana reka uzagira umwana wacutse utagikumbuye ibere wemera gusigara mu rusengero ibyo bishushanya iki bishushanya rya shimwe ushima watarika gukurikirana itashye ugatana naryo
abantu bakoze kuri message ariko burya wavuze ngo iki burya washimye ngo iki kucyo tuzingiye mwizinga kucyo tadusobanuriye mana we itundu truth rwose amen hallelujah irisengesho ko muryumvise rya Eliazare turarikira mu yahe buriya brandi gihutibaga tubyihutikaga ndi munini jatsi kuko biravuga ngo agisenga atyo kana kanu kuvuga ngo agisenga atyo kuba imana ari rusubize byihuse nukuvuga ko nawe yabonye ko byihutirwa rero hari giye mujyana ibintu imbere y'Imana mukabishyiramo ibintu by'ibikabyo byitera bwoba ngo mana umukobwa wawe ndaje ngo ndaje kandi hutaragide sininda hano mwami numunsi umwe ndi buma ariko ntahe bitunganye nawe urabizi ko nutabikora umurimo wawe uragawa birihutirwa data wa twese byihutirwa ikize mana yo mwijuriza ibintu byihutirwa wiyiza naho ibikabyo rero izi ibintu byihutirwa imana izi ibintu byihutirwa ntabwo itera ubwoba ryawe ryatuma ibihindura irijanse byari audience byihutirwa bizi Hallelujah. Reka mbabwire mpagaze hano mundebe nkiri imbere yanyu. Ubi Imana izi kintu igomba gukemura guhera ubu kugera mu masaha 12. Tonde je nuko nguko njya nkoreshwa abo twabangiye kirekire baranze. Imana izi ibintu bigomba kurangirana n'ubu na saa 12. Kandi muri urusenge guturuka hariya kugera hariya. Hashobora kubamo umuntu gusumwe. Ufite icyo kintu kigomba gukemuka mbere ya saa 12. Mbaho urugero kandi ubahe nk'uko numva ko Imana binyemeje. Urugero ni umugabo uraha cyangwa se ni umugore uraha ariko mu rugo nta kintu gihari nta kara nta kawunga nta fu y'ubugari nta nyanya nta mavuta nta tunyobwa nta koroboyi nta kiro nta nusu nta robo anything ha kiriyo umuntu akaba yicaye hano ati mana ndakwinginze niba nirirwa imbere yawe mpinguke mu maso ya madamu n'abana mfite ukuntu mbaye mfite uko wabihinduye ibyo ngibyo nanjye ubwanjye Misheri ndumva byihutirwa arundi waje abwiye nyiri inzu ko uyu munsi ibintu bitamurarira mu nzu urumva bitihutirwa yabwiye nyirinzu ko ibintu by'uyu munsi bitamurarira he mu nzu ibintu bibiri uzi ujyana ibintu cyangwa uzana amafaranga y'inzu n'ibintu bibiri uzi ujyana ibintu cyangwa uzanye amafaranga icyo ni kihutirwa icyo cyasaba ko dusenga y'ibiri kirasaba ejo no witeka rero Azi, lo pesantro e de save, le grossia, de trai, de grossi, de bantod, azi le cross, i de montrai, viutu. Kanda birangize, ndamusabye none ahangihagaza. Cyo kintu kirangize, cyo na pase duhara mubwira ati burya yari giye umwuka yavugaga. Cyangwa se asaba akanya mu rusengero ashime kugira ngo ibe ikimenyetso cy'uko ibyo ndimo kwigisha ari ukuri ku ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Irindi sengesho ryihutirwa turisanga muri Ezira igice cya 8 mumbabare ndashaka kugabanya gusoma ngo ndebe ko nakoresha umwanya amatsiri yose ikarangira. Ezira mu gice cya 8:21 tuhasanga inkuru Ezira yari ayoboye ubwoko bw'Imana bazamuka bava hehe i Babuloni mu bunyage batashye hehe Yerusalemu ku bantu bahazi mu nkengero za Yerusalemu hepfo aho kuko Yerusalemu nayo iteye nk'uyu mujyi wacu wa Kigali mujyi wacu wa Kigali ibyo byose abantu bose mwese mujyamo mubanje kuzamuka umuntu uzamo amanuka kiretse uturutse i Nyamirambo
ariko abandi mwese muzamuka muhima abandi muzamuka ikiyovu kabakene abandi muterera sopetrade abandi muzamuka urugunga n'ikiyovu mwese mujya mu mujyi muzamuza kuri plato na Yerusalemu ikuteye rero nuko ngo bageze mu nkengero zayo basanga abanzi ba Yerusalemu abanzi b'Abisiraheli umujyi barawugose nankurikiye neza barawugose mbibutse ko bari bamaze imyaka 70 ayiwe mana we murayita mikeya murayita mike yari 70 bari bamaze batahagera batemerewe kuhareba Yesu we nikomeje mateka mwibuke kugenwa kwa Abisiraheli kwabaye ibihe bitatu nabyumvise nabyumvise baje mu shozi ngahe eshatu le noble et le clergé baba babanje imfura n'abatambye bakurikizaho abantu bibeshejeho bo mu kicuro ndatubiye cyakabiri duturuka hejuru hajya kucyakane ku cyagatatu barakomeza inshuro ya gatatu batwara babandi bose utumarine barwaduga bose na barubyogo kukumba bose batwara bamara imyaka ingahe 70 uko batwara ntabwo byakozwe mu gihe cy'umwaka umwe hajwe bamwe barabatwaraga hagashira igihe cy'umwaka umwe ibiri itatu bakazatwara abandi gutyo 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 igihe kiragera Yerusalemu irasenywa iba ruine iba matongo imyaka 70 irangiye barimo bazamuka none basanze n'iryo tongo ayo matongo arinzwe umujyi uragoswe nta kayira kajyamo yemwe abantu bakoresha umujyi wacu mu bugendamo ntimuza kazamukaga hasi hariya kwa One Love twahitaga kera twebwe abanyamujyi ba kera muri kuri Las Vegas kwa Rasta hana kandi kazamukaga hirya yaho gatoya hano kandi kazamukaga hanga hano munsi ya Rama na Sopetrad kuri station yo mu Kiyovu n'ahandi utuyira twose utu twose basanga batubanye badushyizeho bariyeri none abaturage Ezra ayoboye baramubwira ngo umva rero nyakubahwa twajya ngo tugusabe usubire i Babuloni udusabire umwami w'i Babuloni ingabo zo kuduherekeza abasirikare abapolisi abagendera ku mafarashi byanditse hariya muri Ezira ndabizi mwari bisomye cyangwa muzana bisoma ariko ntimusoma none ahangaha Ezira agiye kubabwira arababwira ngo oya ndabahakaniye kabisa haleluya ndabahakaniye ntabwo nasubirayo ku mwaka ingabo ziduherekeza kandi ubwo twari turiyo naramubwiye ko dufite imana y'inyamaboko dufite imana y'inyambaraga izaduherekeza ikaducira inzira ikaturwanirira iyo mana nahamije rero nsubiye ku mwaka ingabo naba nivuguruje naba nyipfubije naba nyigayishije naba mbaye nk'umwerete yuko itagihari naba ntakaje ibyiringiro ngahubwo reka mbereke kambere cyo bigenda ahubwo mwese mushyira amavi hasi dusenge kukageza kitwa ngo iki ahava kuri ahava amavi hasi tugiye gute dusenge twinginga imana idushakira inzira twe n'abagore bacu n'abana bacu n'amatungo yacu hepfo haravuga ngo maze duhenda henda imana nayo yumva kwinginga kwacu idushakira inzira mu izina rya Yesu. Amen. Kababwire turo ry'Imana. Mwari muzi ko ayo masengesho Ezira yasenze. Ushobora gushaka ukuntu yita ukabiburira izina kandi we yarayisa yo kwiyiriza ubusa. Kuki yayisa yo kwiyiriza ubusa se batatangiye mu gitondo? Harya wa masengesho yawe yo kwiyiriza ubusa uyita ko yatangiye gihe kiharya? Eh?
usko usko ngende bagasanga kwiriza ubusa kwanyu kugiye kuzahinduka umugenzo. Ngo nabiraranye maye ngo byatangiranye na saa sita nijoro maye ngo bya tukirenga minu nari nyinjiyemo ngo ntunyitse imibare ubwo ndabara kugira saa sita nanone zijoro nibwo rwose 24 mba nyarangije mbega imibare yanyu mbega imibare. Amasengesho yihutirwa ameze nk'isesemi. Nta muntu ugirira isesemi gitarama ngo rukenye bugugu. Nta muntu ugirira isesemi ari muhanga ngo rukimusambire. Ntibibaho. Si abari isesemi. Iyo se ni isesemi nyabaki. Je n'ukumbesha nta sesemi irimo. Aho igufatiye ifite imbaraga ni aho nyine aho. Aho. Hafi aho ngaho. Niyo mpamvu ubona bamwe bashyira mu birahure bya bisi ahandi mu ntebe mu mugongo y'umuntu uri inyuma wicaye imbere nibyo ni ku urgence imera ibaze yezira bamugira iyo nama yarangiza ngo mwitonde ngo tubanze tuminuke shyorongi ngo turasengera kwa nyirangara ngweki oya aho gufatiye ajye uyasengera ho kuko mwanya hita akora ikintu umva mbabwira akantu hari igihe satani kubwira ngo ubusa watangira urasenze koko kuri umuswa Yesu Kristo kandi wonyoye igikoma satani akonye ngo Biriya akomana we Biriya ni ukuri kumana nari nzi kuri umuyobozi kutakwica ibintu gutyo urasenze saa tatu mana we n'umureto wagucikiye mu nda ko kubwira senga aho mfatiye naho amen imana nayo nijya kureba ibintu byanjye ukuntu byihutirwa ihere hino y'umureti dukomereza ihere hino y'umureti n'agatogo dukomereza hadutse noneho inyuma ya za capati n'imireti bigenda n'igihe cyabyo ariko guhera ku mureti na capata tujyane nayo. Hallelujah! Hallelujah! Tutti zangi. Ndashaka kubigisha gusenga. Kutarimo ikintu cy'umugenzo. Byo bita rutine mu Gifaransa. Bitarimo akamenyero. Bitaba abanye umuhango. Ibintu biraguteye kandi birakuzonze. Bikubijije icyuya. Bikugezeho saa tanu. Ngatangira ngo mba nsenze. Ngo none nayishe. Wishe se yarariho yari yatangiye ubundi wisha yahe wisha yahe ayuvuga wisha na yahe hera kuri yo saa tanu biziye hera kuri yo saa tanu hera kuri yo saa tatu hera aho ngaho biziye ataka murambabaza cyane kandi kibitera ntibumenye ngo turi mu yahe nicyo cyabonye umusengi tukinyica mwese ni ukugenda gusa ntabwo uzi ngo ni muri rejanse sinzi niba ndi muri audiyanse niba rero ndevu simbizi ngiye kubabwira akantu mumbwire abakumva masenge muri wowe wigeze ugira akantu kakubwira ngo muri iyi minsi ugerageza ufata akanya ko kwegera Imana kabayeho wumva urakiyumvamo ndetse icyo gihe unakabwira n'abantu b'inshuti zawe ndetse n'umugabo iyo mubyumva kimwe urakamuganiriza maze wa mugabo wanjye muri ino minsi nkomeje kumva ijwi donc niyumvamo nubwo reba ntwite ariko niyumvamo kwegera Imana ndimo ndumva nsabwa ndimo ndumva mpatirwa gushaka Imana iryo ngiyo hakabaho ubwo Imana ati Imana nawe urabona inda ni nkuru
niyo ngereje satan nta kintu ndashiramo yakumva nkumva kubisa umugere mwibondo hariye undi mugera ha afunguza nyihangana nza abantu ngafashe hasi aha no kukiriri ko hatoroshye ngahubwo ni wundi imana nzabare mbareye ariko yibyo bintu byakubuzaga kuko bamwe mushyiraho ikizamini ngo turi ku ishuri ariko nzashyira mbone vacances abandi bashyiraho ko ari ihinga mana ni nunabuka mu myaka rwose mbonye imyaka ikutse ibagara mana ni mu gihe cy'isarura ni mara kugosora nuko kazagira icyo kavuta umva rero mana impamvu zose zambuza guhunda zishyize ku ruhande naje wese naje nje aleluya na jenje mwabonye ahantu nageze mwahabonye aho nageze hano mwahabonye mwahamenye su nta gahanga hari mu iteraniro ayiteraniro yatangajwe n'itorero tuzajya tugaza mu kwayo aya nayo umuntu maze iminsi asabwa mwahabonye aho ngeze buriya ni hehese nahantu icyo nababuza gusa icyo nababuza hangangeza mbujije abagabo n'abagore n'abakobwa mwese gufata ibihumbi bitanu ukabigira itiki kujyana gusengera ahantu nk'aha mu rugo ntacyo kurya gihari ubwo n'ubwenge buke ngo hoya ngo rekanye tegeshe ngo Imana irampande oya nimuyahahishe usengere hagati y'inzu n'iyindi iwanyu ntimwakora ibintu by'ubwenge buke rwose ndabasabye harimo gufata moto ikuvana ikabwayi hasi kujyana akanyarira reka ntirahazi nangireka ndetse simba amazi harimo akantu k'akagare k'akanyonzi kakuvana ku gaseke kakujyana ku mazi ayo mafaranga araziriye uziko ushatse iwawe inyuma y'inzu hafi ya robine wahagira ubutayu kandi udateze iwawe inyuma y'inzu hafi ya robine wahumbise ubu ngubu wahise wumva mu kantu k'akarima k'igikoni hafi aho ngaho noneho ukahapfukama abantu bose bamaze kuryama n'isazi zose zatashye n'imibu yose yaryamye yose ibintu byose byaryamye mbega hasigaye wowe gusa icyo gihe rero urayibwira oh Lord I'm here me voici mon Dieu je muri ya gahunda data je muri ya gahunda data maze iminsi ushaka kandi narabyumvaga burya ariko ntinzwa n'utuntu narinje rero ubwo Imana na iza yose ntiyagutegereje koko haleluya niyo mpamvu buriya Salomo ubwo mpite muvuga mpite mpatambuka niyo mpamvu Salomo ngo ageze ku kanunga karuza utundi bwiza kitwa Gibeyoni yego abami ba mbere 4:13 haravuga ngo cyahinguka ngo Imana yaravuze ngo nsabe icyo ushaka mpamvu nawe nimusoma igice cya mbere cy'abami ba mbere n'icya kabiri n'icya gatanu yego muzasanga hari amagambo yasenze sinyavuga yose ariko yabwiye mu Imana ibintu bikomeye kandi mbabwire bitatu nibura yaravuze ngo umukambwe wanjye data Dawidi hari ibintu mwavuganye ntarabaho akwemerera ibintu kandi icyo gihe akwemerera ibintu nawe nibwo wamubwiye ko hari umuhungu uzavuka uwo muhungu rero nta gushidikanya ndabizi ni njyewe ndabizi burya ni njye mwavuganye we na dadi yari njye muvuga jambo rya kabiri uwo munsi aramubwiye ngo uwo muhungu niwe uzasigara ku ngoma ye aha singaha sindi hano ejo data nibwo yanyicaje ku ntebe avuga ngo ndamuzunguye ijambo rya gatatu data wa twese ngiye kuyobora abasaza bangana na data b'intagondwa ariko bari baramushoboye baramunaniye nk'ubwenge
Hallelujah. Ugiye mu masengesho ugiye kuvugana n'Imana azwi gushaka haleluya muri randevu n'ukuri nkubwije ukuri usanga imeze nk'ikwiteguye cyose uru ntago mumenya ngo nagiye gusenga yahe ngeze ku ya gatatu amusisha gatatu nayahe mbese uko nayo kugenda ari wayigize wayiteguje kugenda ari wayiteguje ni kwa kunduva ngo ariko ndumva nshaka Imana mutware wanjye ndumva nshaka Imana ndumva nshaka Imana muno mese kurunge merere vraiment samakanya kiminsi ngitatu ifungiranira ahantu ndumva nkeneye Imana ukuntu ndumva nshaka Imana uzi ko ari gushaka Imana muri wowe hani cyifuzo ubona kidasanzwe kuko wumva ari icyaka cyo kuyishaka gusa ibyo nibibaho nibibaho kumva urashaka Imana ukuntu kandi nta bintu ubona bikugarije uzamenye yuko muri wowe urimo guteguzwa ugiye guhura n'ibikomeye imbere ihuta ujye kwambara imbaraga ngamo dufashe bene yo masengesho kenshi yitabye ukayajyamo Imana ikwambika iki imbaraga ukazajya guhura na byo uri umuntu udasanzwe izina ry'Imana rishimwe kandi byinshi urabibona kandi bikubayeho usanga ubivuga ko buti ibi bintu Imana yaranteguje pe numvise ubugingo bwanjye bushaka Imana ndarangara none do binsanze ntiteguye yo cyo ugapfusha umugabo wenda marabira ugapfusha umugore marabira ukirwa ngo kukazi bidasanzwe mbese ugatungwa n'ikintu kigusaba rwose imbaraga no kugihagarara namwo imbaraga ngamo wafashe cyane bene da haleluya muri Esteri igice cya kane tuhasanga amasengesho yihutirwa abayuda baguzwe bazicwe ejo ntimubyibuka nta kwezi kwari kurimo nta kwezi kwari kurimo bari kuzicwa ejo mwama dufashe bene data ariko ngo Esteri ategeka abayuda aho bari hose mu murwa no mu byaro gusenga biyirije ubusa iminsi ngahe itatu abwira Moridekayi ngo nagende biyirize ubusa nawe agiye gusenga icyo gihe Esteri yasenganye n'abaja be n'abagaragu be ishushani hose barasenga no mu byaro barasenga bibira tubwira ngo ku munsi wa gatatu amasengesho ari kurangira uwo munsi ari busozwe uwo munsi ngo ahaguruka yizinutswe yiyanze yahaza amagarage baravuga ngo ndasanga umwami nubwo itegeko rivuga ko bitemewe ngo ndamusanga niba ari ukwicwa nicwe niba ari gupfa mpfi amen ariko mwibuke ko ayo masengesho ariyo yavuyemo gutabarwa kwawo nubwo umwami yari yavuze ngo ntagaboneka uzi ukuntu havuga haravuga ngo uyu munsi ubaye umunsi wa mirongo itatu umwami atampamagaye ngo umusange kandi n'umugore we mirongo itatu irarangiye ubwo ni ukwezi kose umwami atampamagaye ngo umusange kandi n'umugore we mwumve ko ikintu cyari gikomeye rero ariko amasengesho yahagurukije umwami mu ntebe ye mu biro akinga birajya mu rugo reka rero mbaganiriza akantu k'ubwenge banyamasengesho Esteri amaze kugera muri biro y'umwami ahagaze gutya mu ngombe ngo aho umwami apimanye naho umwami yicaye areba umwami amaze kumutunga ipfundo ry'inkoni amubwiye ati nsaba icyo ushaka n'igisaka kibi cya kabiri cy'igihugu cyanjye ndakiguha banyamasengesho Esteri ashyiramo ikintu cy'ubushize bw'isoni n'ubugari bimwe abadamu bamwe na bamwe bagira umudamu yabona umwanya wo kuvuga icyo agomba kuvuga akakibanzaho amagambo y'ubushize bw'isoni atarimo icyubahiro mbaho urugero se
ijambo rya mbere ndakubaza mu rugo hariya naje kuba ingufuri cyangwa umuzamu ubwo sibyo urabigarurira hehe mami urabivura ute ubwo urumva utangiye utariko ubwo utangiye nk'umunyamasengesho ndakubaza ngenda kubaza nje kukubaza kandi rwose urabizi nubwa mbere umbonye nkushira hisoni ndi ngufuri ndi ndabo ndi vaze ndi imbwa ndi sekirite ndi umuzamu ndi enteriseke ndi iki ngaho se niba uri umugabo w'uyu mugore mbabara umbwire uramwitaba mu rugo urareheze cyo gihe umugabo wese ahita avuga ati uyu se ndamusanga mu rugo ngo tubigire gute ahubwo se nigira mu rugo ndabanyikiryamye kugira ngo oya ukurura kugika yo gutya ukagegekaho ugashyamo imfunguzo agataha y'imyoza ukigumira hehe muri biroda none se ariko dore iki ubwenge Esteri yakoresheje mu kwegukopera umwami niba mugiriyeho umugisha nyakubaho icyifuzo cyanjye ndakikubwira rwose uhagurutse ukaza mu rugo akazi kazakorwa nta nka zakataryama urakokora se ngo uzakamara ngo iyo ugiye mu rugo niburuze mu ngera ndaguteguriye ndakuganiza amaze no kukuzimanira ntewumva uko bavuga abagore beza b'umutima apapapa iryo jambo ryahagurukije umwami arakinga atitaye ku byo kubisinye n'ibizasimwe ejo byose nizo mbaraga ntuzi mbabwira mugira rero nubwo mutagira agatuza n'ibizigira ngo mutere ikofi ariko izo kudukura mu byimbo rwose murazigira neza mukatujyana mu rugo ngo mugeze mu rugo ati karibu umutware apfukama mukuramo inkweto ni ingero mbaha please arangije amubaza ati ntiwabanza ukoga amaze koga ndakubanza agakawa agashyushye ukuntu mbega katakotsa yego ibihaha ariko nanone kadakonje ubanza ukamanuze hanyuma kanya ndakubwira mu kandi kanya utunyobwa dukaranze kano ka bureti ka brochette comme ça yikoza haragenda garuka twafubi ko kugira ngo bize kuba bien digere utu tuntu twozwa tumurundi imbere batwate ko madame bibaye byinshi kandi nkeneye kumenya icyanzanye kintu cyatumye uza ukarenga ku itegeko ryanditse hariya ku rugi kirakomeye nubwo urimo kumpata amazimano ariko cyari kintu kirakomeye nyakubahwa ndakikubwira ariko nanone icyo nifuzaga urabizi ko igihe mwazamuye Hamani mu ntera mwamugize generali kuva icyo gihe ntitwize tubona ko tumufelisita nta felicitation nta rurabo nta kantu k'impano mwamuzana hafi tukamufelisita aho naho yagize ubwenge mwereke ubwenge yagize yabashaga gufatira ahangaha do akifata hadodo n'ahangaha kandi bifata ubundi abagore kandi nta mugongo rwaye ariko gafata hacyo ati niko ngira icyo nkubaza urinda kunyicisha umuturage ishyano ry'amafaranga washyize mu kigega nararimenye yewe kandi yarayashyizemo bari bayashyizemo arayakira ujya kwakira amafaranga ye bambwiye niba wari amazi ariko cyangwa wabonye abandi di yesu kirisitu iyo hajemo ijambo rivuga ko wabonye abandi rero rubura gica ubundi ibintu byanyu byakumvikana iyo mubitwaye neza kuko umufaransa yaririmbye ngo sque la femme veut Dieu le veut avuze gutyo ahita mutumbaho kuko amenye yuko bari buvuge icyo bamuzaniye ari uko Hamana hageze nawe arabanza aramuzimana umva ubwenge bw'umugore ariko umwami ati none se uko washaga yaje ubu ntiwambwira n'ubu ntiwavuga nyakubahwa gabo wanshatse naguhamagaye ngo uyu munsi ngusabe ukiza agahanga kanjye ngusabye agahanga kanjye agahanga seri agaki agahanga kanjye kora imana zaguhemba
aka nyina kangaka kabaye kize urwaye mutwe ati nta mutwe ngwaye ariko ejo hugasusuruko agahanga kanyabaza kamena bakamena ne nutwa abayuda bose ubwo rero niba narakubira umugore gitoya wabimbwira ako narakubira umugore mwiza n'ibyo wabimbwira cyo uwo ni inde se ibyo bizakurwa gute byapangiwe hehe asinguse singuse afande amane uwo mwicanye n'uzabikoresha ay bibira tubwira ngo ahita haguruka gutya yinanura buzi byicara umwami niyo mvuga ajya hanze arazongwa arazungera abagabo twese bitubaho iyo bidushobeye tujya hanze tukajya mu rutoki no mwikaho hose tukajya no kureba uruyuzi n'urubingo byose kandi turazongwa tukamuyongwa tukava mu rwongo dore ko twagaruka bituje amaze kuzongwa agarutse atya asanga cyahambane cyagiye kimugwa ku bibero ngo kiramwinginga gitya cyamufashe ku bibero nawe unyumvire hari asaba arafata reka nta muntu afata yemwe basha yemwe mwaka yemwe mbabuze mu nyumvire hari nta muntu wafata we uhafata wafata iki aha hariya mwajyaga muhafata ndongo mujya muganira cyane mugasabana mukavuga iby'indirimbo mwarepese n'amasengesho mwasenze n'ubuhanuzi bwamanutse n'abanyagice biyongera mukabafata hariya hariya uhafashe batera koroneri cyangwa penaliti umwami asanga cyahaguye cyafari gitya ati nimurebe noneho nimurebe noneho agiye no kumufatira mu maso naje mu rugo vraiment eh ukabivumbuye da eh iyo ufashe hariya ubundi ubu wenda gufata umuntu ubwo abahungu bose mwajyaga muhafata mu ryo mwongo abahafataga mwese mu ryo mwongo musibi bamba kandi umwuka nkoresha ukuntu gutangaje ngo yakoze wo kumva arumvise wajya gusenda kintu kinamisho hano naje muri teatre ngiye sindi kanyobwa ntabwo ndi ntuzi uriya wa wundi Graciane sinkini kinamisho sindi umukomediya ntabwo ndi umukomedi ndimo ndigisha dukinisha ahandi tanusha ko aho gukora uzahakwe uzahakwe ndavuga kuhakwa gukwa nushaka ahantu ukora nk'ahari uzakwe ako mugihe utarakwa icara hari umirwe wayure uyicira isazi mu maso amarira aze wihopfora urire wihanagure nk'ako ntitwakugenza C'est comme ça. Don't touch. D'ailleurs, mu gihe cyose ugana n'umutari umugore wawe, amategeko iyo dialogue avuga ko yicara hariya ukicara hano hagati yanyu hakamwe urunuguru meza rurerure kandi runini utasimbuka kuko ndakuzi warwurira ndabazi niko amategeko ya diyalogue avuga iyo ugana n'umutari umugore wawe buriya abagabo n'abagore nabo bagira itegeko ry'ukuntu bagomba kwicara ndibabwire wabona utarizi n'ubwo uri umupastor tega amatwi rero umugore wawe mwicarana mutyo yego mu birori n'ahandi mu rugo mugiye gusenga ariko ku meza wicara hakwicara aha a distance ku meza nabibonye mu bimenyi uyu munsi kandi muhumure ntawe ubishyuje
Ntawe ubikije. Esteri uwo munsi amasengesho n'ubwenge bwe bituma arokoka arokora abayuda bose. Igiti Mordekayi yari gushingwaho, yari kumanikwaho, Hamani bari we ugishyirwaho. Bibiliya tubwira ngo amasengesho ya Esteri n'abayuda bose yatumye hari akarimo keza katibukwaga n'uwo ari we wese, ariko amasengesho atuma kibukwa. Hari umunsi Mordekayi yabuye kujya gute kubura data we usendamenye abana barabyumva ngaho ako kana gasanda Misheri kubura urabyumvise kubura wowe urabyumvise wehose kubura urabyumvise wowe kubura urabyumvise wese kubura urabyumvise nikize guha umuntu amakuru sha rwose urakagabo kumunsi ndagushimira ndaga kubura information no gutanga amakuru ariko akiza ntabwo inkuru zose ari ukubura imiburo ni inkuru utanga ariko pour sauver kugira ngo ukize umuntu wari ugiye gupfa uwitwa Bigitani na Tereshi bagambiriye kwica umwami babigambiriye uwite ijambo ravuga ngo nuko Imana ha Mordekayi kubimenya abimenya burira umwami umwami abaho none habayeho rero harakabaho ikintu bita kwandika ibyo bintu birandikwa data shim birandikwa hirya yaho haje kwandikwa ibindi paje barazihindura handikwa ibindi paje zihinduka bandika ibindi paje zihindura nebera nawe rebe giye bandikiye bandika baje zarahindutse bandika ijoro ryo gutabarwa rivuye mu masengesho birambwira ngo umwami abura abiburate inzara sibimubuza ibitekerezo se inka zose ziburaye ubusa nuko utazi imiziki biraho hafi icurangwa gahoro ucuranga gahoro tuziki dukeya abamushima mu mutwe se baraha baturutse aha ngaha muri isoso bashimye bashimye gutya dore ndebera nawe nawe ngiye niyo banyogosha abapfa kurabika motondeze hakagenda umuntu bajya kurangiza mbega bankangura none ngo yabuze ibitotsira kasha yewe na amasengesho noneho ngo abuze ibitotsi umva Imana yacu ariko mwumve imikorere yayo ngo atumize igitabo cy'ubucurabwenge ngo abe ari cyo abasomara none se igihe cyose buriye ibitotsi cyangwa abandi bose babuze ibitotsi batumize igitabo ko bashyira mu mupira cyangwa na filime yose bakagira bakareba na filime atumize iki ubwo Uwiteka urimo akora yego God is working. Imana irimo irakora. Nubwo ntacyo urimo kubona ariko irimo irakora. Igihe wibwira ko ihuze itanakumva ni uko irimo gukora. It's working. Irakora. Aza kugera ahantu. Yes we. Kuri ya page. Nabwo kandi page yose nicyo bita paragraph igika. Ahashinga urwara atya washinga urwara atya ahashyira urutoki gutya mwarubonye urutokira mwarurebye arurambika mwatya abarahagurutse niko hama ari wowe nk'umugaba w'ingabo hano mukuru w'abasirikare nawe mada nabandi mwese nabandi nabagaragu bari hanze muze mumbarize ibintu mbonye ahangaha bivuga ngo hari ku itariki. Hari ku itariki.
tuyikeneye umunsi Mordekayi akora ibi bintu bikandikwa higeze hatekezwa ku neza nk'iyi ngo harege uko yashimirwa atirekata ntagushimirwa nta kintu yabaragiriwe cyiza ngo bamwiture iyo neza atirekata ntacyo mumpamagarire nkwereke barahamagaye ahita avuga ati muhite mumwambura urumva hari nijoro hari nijoro se mu cyumba mwebwe byese urwo yabuze ibitotsi hari ryari niko birivuga rwose ubwo icyo gihe buri bitotsi se uyu wibutswe yarari he yari kuki kwizamu bivuge cyane yari kwizamu yari kubudinza maso yacanye n'urukote rubi n'igihiri n'igitoroshi n'igikoni n'igihoroni muzamubishe kabisa muramukura muramumva n'imbeho nyinshi reka nkubwire Imana nigutabara izasangira ku kazi kawe